amagambo Yesu yavuze yicaye ku musozi wa Elayono avuga ku bijyanye n'ibi bihe turimo. Ubwo natangiye nagiye ibihe bya nyuma yarabivuze ari mu mwuka wo guhanura. Aravuga ko hazabaho hamwe na hamwe ibishitsi by'isi, imitingito, ahandi hazaba hari inzara, ahandi hazaba hari ibyorezo n'indwara. Ariko aravuga ngo ibyo bizaba ari intangiriro yo kuramukwa. Ngo namwe rero ibyo bihe nimubibona kuko mbibabwiye bitaraba, muzura amaso yanyu kuko agakiza kanyu kazaba kegereje. Amen. Ahandi aradusengera avuga ngo data abasabisi rero simbasabiye kugira ngo ubakure muri iyi si, ahubwo ndabasabira ngo uzayibarindiremo. Amen. Rero ntiturabisi koko kuko twabyawe na data wo mu ijuru, tukaba dufite umubyeyi uturera ni data. Inshuti zanjye, bavandimwe, bene data, iki kintu sinzi impamvu iteka ryose iyo ngiriye ubuntu bwo gusangira na bene data mba numva aricyo kintu gifasha umutima wanjye kandi kikaba kinyorohera kimbangukira kuvuga. Ariko bizera yuko mu mubiri wa Kristo, ku mubiri wa Kristo, buri rugingo hari icyo Imana yaruhaye kugira ngo cyunganire izindi ngingo maze umubiri wose ukore neza. Cyangwa reka navuge nkoresheje ijambo umuryango. Mu muryango buriya data wo mu ijuru mu nzu ye mu muryango we, buri mwana we yagiye amuha impano. Reka mvuge ko yagiye imurema muri Kristo, imuremanye impano, talents zifite icyo zizamarira bene se muri uwo muryango. Nk'uko no mu mubiri ababyeyi turabizi bafite abana bakuze, iyo bakwicaye imbere ukumva ibibarimo, ni ukuri tubona ko nubwo ari abana bawe ariko bafite ibitandukanye bibereyeho kuzuzanya muri uwo muryango kugira ngo umuryango ugubwe neza muri byose. Rero numva iteka ryose iyo mpawe kuvuga, sinzi impamvu mba ntinda mu gushaka kubwira bene data icyo bari cyo mu mwami, aho bakomoka, ubareberera uwo ari we, ubitaho. Nkumva muri jyewe harimo kubabwira ibijyanye na papa wabo kuri bo kuruta kubabwira ibijyanye nabo kuri papa wabo. Sinzi ko munyumvise. Turabumva. Hari ababihawe, abashinzwe kubwira abana b'Imana ibijyanye n'ibyabo ku Mana, ariko njye mba numva ashaka iteka ryose kubabwira ibya data ubwayo kuri mwebwe, ku bana bayo, kuko ni umubyeyi wabyaye akaba afite inshingano ku bana biwe.
izo nshingano rero nizo mba numva zinyishuye za data kuri mwebwe, nicyo nahawe. Hari na bene data bandi nk'uko nababwiye muri iyo nzu y'Imana, buri muntu afite icyo Imana yamuhaye cyunganira bene se mu muryango, kugira ngo umuryango wose wubakwe neza. Iyo mvuze umuryango mvuze abantu wubakwe neza, ukomeze. Hari abahawe rero kujya babwira inshingano, kugira abana b'Imana inshingano zabo kuri papa wabo, kandi nabyo nibyo turuzuzanya. Niyo mpamvu dutungishijwe na data muri byose, turabatunzi, dufite byose. Niyo mpamvu umwuka wera aba ari kumwe natwe, kugira ngo ikivuye ku mwuka cyose tube twiteguye kugifata, kukigumbira, kugicakira, kugira ngo urugendo rugende neza. Naho ikitava ku mwuka, nizeye umwuka ubarimo utazemera ko kibinjiramo. Niyo ubarinda, kandi ni umwuka wohereje kugira ngo koko abarinde. Muze kuvuga ngo azajya afungurira amatwi yanyu kumva ikivuye kuri we, anayafungire kutumva ikitamuturutseho. Rero reka nongere kandi bibutse umutima wa so, ari we data wa twese, kuko tumusangiye. Iyo wavuze ngo umukozi w'Imana, hari ukuntu muhita mwiyumva yuko ni umukozi nyine uje gukorera abana b'Imana, we akaba ari umukozi ubahariye, bamaze gukora akazi kiwe agahita acaho, kumwisho bakamuhaye kuvuga akagenda. Oya, ntabwo ari uko. Ndimo gusangiza bene data umutima wa data wa twese. Rero kuko uyu munsi ari jye uri bushire ibyo kurya ku meza, nitwa umukozi, nta kibazo. Ariko uri ku meza y'abana b'Imana, urumva nanjye ubu ndimo gufata ibiryo bishyira ku masahani, ku bisorori, nkashyira ku meza. Nanjye hari intebe yanjye iticaweho, nindangiza kubishyira ku meza ndabifungira ibisorori umuntu yisereve, ubundi dusangire. Nawe urafungura mu bandi. Reka dusome Yeremiya igice cya 29 umurongo wa 11. Yeremiya, igitabo cy'umuhanuzi Yeremiya, igice cya 29 umurongo wa 11. Haragira ati: erega nzi ibyo nibwira nzabagirira, ni amahoro si bibi, kugira ngo mbareme umutima w'ibyo muzabona hanyuma, ni Uwiteka avuga. Aya ni amagambo meza y'ihumure umuhanuzi Yeremiya yahawe n'Imana, kugira ngo ayageze ku Bisirayeli bari bamaze kujyanwa mu bunyage benshi, kuko bajyayo mu byiciro. Iki ni icyiciro cya mbere cyari cyajyanwe mu bunyage, Nebukadineza yabakubise. Yeremiya rero ahabwa aya magambo ababwira ko bazatinda mu bunyage, ahantu bazamaraho igihe gito. Bari bateganyije imyaka 70 kuzabayo,
ababwiye amagambo menshi yo kubahugura ariko aturutse ku Mana, aho mugende mubeyo, muture, muhinge, mubyare, mubeyo. Ariko ntabwo ukuri yari inkuru nziza. Yeremiya kubabwira gutyo ko ari kubereka yuko si ahantu bazamara igihe gito. Abakuramo igitekerezo cyo kumva yuko ni ahantu navuga gute muri transit, cyangwa ni ahantu bagiye mu kanya gato maze igihe nikigera gito mu mitekerereze yabo bazahita basubira i Buyuda cyangwa i Yerusalemu. Ababwira rwose ko bazahamara igihe gikomeye. Ibi rero yabivuze atari kumwe nabo, yabivuze ari Yerusalemu we, bo bari mu bunyage. Rero ko bari kure ye, yakoresheje urwandiko. Aya magambo yari urwandiko kuko batari bari kumwe, yaramenyereye kubabwira barebana, bahanurira, bakumva batishimiye ibyo bababwiye, bagakubita, bakamufunga. Kigiye rero ntabwo bari hafi ye, yakoresheje urwandiko. Rero abagira ikintu gikomeye cyane kivuye ku Uwiteka. Hano ku murongo wa 9 wa 11 arababwira ngo, ku murongo wa 10 nibwo yababwiye ngo ahubwo Uwiteka aravuga ati imyaka 70 yahanuriwe i Babuloni nishira nzabagenderera, mbasohozeho ijambo ryanjye ryiza rituma mugaruka ino. Erega nzi ibyo nibwira nzabagirira, ni amahoro, ni shalom, si bibi, kugira ngo mbareme umutima w'ibyo muzabona hanyuma, ni ku Uwiteka avuga. Iri rero ni ijambo rikomeye ry'isezerano Imana ihaye Abisirayeli, ribatera ibyiringiro. Urazi yuko mu Zaburi nka Zaburi 137 twumva uko umutima w'Abayuda wari umeze bari i Babuloni. Baravuga ngo bari baramanitse inanga zabo, barazimanitse bicaye, bakwibuka Siyoni, bakwibuka Yerusalemu bakarira. Noneho abaturage b'Ibabuloni bakatubwira ariko mwaturirimbiye indirimbo z'i Siyoni, bakabasubiza bati twabasha gute kuririmba indirimbo z'Uwiteka turi mu butaka bw'abanyamahanga? Bakavuga ngo yewe Yerusalemu n'inkwibagirwa, amaboko ukuboko kwanjye cy'uburyo ntikuzongere gukora. Ibyo bikerekana umutima bari bafite. Bene data, Bibiliya iravuga ngo niba twarazuranywe na Kristo, duhoze umutima ku biri hejuru mu ijuru, dushake ibiri hejuru mu ijuru. Nimwumva akajambo katangiye niba mwarazuranywe. Nta muntu ubasha kuzuka atarapfuye. Niba twarazuranywe na Kristo, nidushake ibiri hejuru mu ijuru aho Kristo yicaye. Duhoze umutima ku biri hejuru mu ijuru, kuko i Babuloni ntabwo ari iwacu. Babuloni ni muri systeme y'isi. Babuloni ntabwo ari akazi dukora. Babuloni ntabwo ari amazu twubatse. Babuloni ntabwo ari imigambi dufite yo kwiteza imbere. Oya, Babuloni ni imyumvire, ni imitekerereze y'isi itandukanye n'iy'Imana. Imitekerereze y'ubwigenge, iyi mitekerereze
yo kubaho uko ushaka, gukora ibyo ushaka, mbese kwigenga, gufata wowe akaba ari uwa centro y'ubuzima bwawe, ibyiringiro byawe n'amahoro yawe, ukagira imyumvire ikubwira yuko bituruka mu maboko yawe, mu mbaraga zawe, mu bwenge bwawe, mu mashuri wize. Iyo niyo Babuloni. Ntituyishakire hanze yacu, iri muri twebwe. Rero niyo avuga ngo niba twarazuranywe na Kristo, tujye duhoza umutima ku biri hejuru mu ijuru. Nk'uko aba Bayuda bari Babuloni, umutima wabo wari Yerusalemu. Natwe bene data, imitima yacu nk'abazuranywe na Kristo, nk'abapfuye kuri iyo myumvire, nk'ababona yuko data wo mu ijuru niwe soko y'ibidutunze mu mubiri no mu mwuka, imitima yacu ihore kuri we. Mu yindi mvugo, kumwizera niyo maso amuhanzeho, kumwizera kumwizera nibyo siporo imwishingikirijeho. Data himbazwe, sinzi ko murimo gutahura icyo ndimo kubabwira. Amina. Abayuda bari bizi ko abanyamahanga i Babuloni. Natwe bene data muri Babuloni. Yohana yavuze ngo ikiri mu isi, nimwumve icyo ndimo kubabwira. Yohana yavuze ngo ikiri mu isi ni ukwifuza k'umubiri, n'irari ry'amaso, n'ubwibone mu by'ubu buzima. Ngo ibyo ntibituruka kwa data wa twese, ngo bituruka mu isi. Ngiyo Babuloni ndimo kubabwira. Ariko hamwe n'ibyo ndashaka kubabwira ikintu kimwe. Dufite data wa twese. Iyo mvuze data, bavuze ibintu byinshi. Bavuze uwatubyaye, twamuvuyemo. Nkunze kubabwira bene data, ntabwo iyo tuvuze ko turi abana b'Imana, ntabwo mbazimo kuvuga nka bya bindi byo kubyarwa mu batisimu. Si byo ndimo kuvuga. Avuga ngo hari abafite ababyeyi bababyaye muri batisimu, bakajya bita abo bababyaye kuri batisimu ngo ni ba papa wabo. Si muri ubwo buryo Imana yatubyaye. Twavuye muri yo ku buryo Bibiliya cyangwa Umwuka Wera adatinya kuvuga ngo azabona ibise. Twavuye mu bise, ngo turabana, turamaraso y'Imana, duhuje uturanga mimerere n'imiterere n'Imana, duhuje n'uturemangingo n'Imana, dufite ADN y'Imana, ku buryo ukoze ku mwana w'Imana aba agiye gushotora se. Niyo mpamvu Pawulo bamubwiye ngo Pawulo, Sawuli, undenganyiriza iki? Yakubitaga umwana w'Imana ku isi, inkoni zigafata Yesu mu ijuru. Uko twitwa abana b'Imana ni muri ubu buryo, twarabyawe n'Imana. Asa uwo ni data. Ariko mu rundi ruhande iyo tuvuze data, tuba tuvuze source. Tuba tuvuze source, ni inkomoko y'ibitugize, y'ibitubeshaho. Ubwo dufite umubiri, uwo mubiri ufite inkomoko ku Mana, kuko igitekerezo cyo kuwugira
cyavuye ku Mana n'uburyo naho ugomba guturuka, ni igitekerezo cy'Imana. Niyo mpamvu ntacyo dufite tutahawe nayo. Ni inkomoko y'ibitugize. Umwuka wacu wa wundi yahumetse mu mazuru ni uwayo, nubwo ari uwa kimuntu, ariko inkomoko aho uturuka ni ku Mana. Iyo tuvuze data rero tuba tuvuze inkomoko y'ibitugize. Rero igikomeye urazi muri Yeremiya ngira ngo ni igice cya 23 umurongo wa 20 yavuga ngo ndi Imana y'ibifite umubiri byose. Ariko mu Baheburayo irimo kuvugira rero mu isezerano ry'umwuka, iravuga ngo ndi se w'imyuka. Umwanditsi aravuga ngo aravuga ngo ese ntitwarushaho kugandukira se w'imyuka kugira ngo tubeho. Ni se w'imyuka. Iyihe myuka? Ni imyuka y'abizeye, kuko bivuga ngo ikibyawe n'umwuka nacyo ni umwuka. Data rero yabyaye abana benshi, windi vugo ni imyuka myinshi yabyaye. Ni papa. Paulo rero hari ijambo rikomeye kugira ngo utumva yuko aya magambo yo muri Yeremiya ari isezerano rya Isirayeli y'umubiri. Paulo aravuga ngo ubwo turi muri Kristo, reka nsome icyo cyanditswe kugira ngo kitubere nk'ikiraro kitwinjiza mu mwuka, maze twibone nk'abarimo kubwirwa. Tusome mu Befeso, igice cya 2 ku murongo wa 19 haravuga ngo nuko nimukira abashitsi n'abasuhuke, ahubwo muri ubwoko bumwe n'abera, ndetse murabo mu nzu y'Imana. Akajambo murakumva neza cyane. Murabo mu nzu y'Imana. Amina. Ku murongo wa 13 wa 12 na 13, mwibuke ko icyo gihe mwari mudafite Kristo, mutandukanyijwe n'ubwisirayeli, muri abashitsi ku masezerano y'ibyasezeranijwe, ari nta byiringiro mufite by'ibizaba. Mana yacu. Muri Yeremiya yavuze ngo kubaremamo umutima w'ibyo muzabona. Ni muri future, ni mu kazoza. Hano ngo aho nta byiringiro mwari mufite by'ibizaba, ahubwo mwari mu isi mudafite Imana rurema. Ariko none kuko muri Kristo Yesu, mwebwe abari kure mwigijwe hafi n'amaraso ya Kristo. Uwo niwe shalom yacu. 14, uwo niwe shalom yacu, uwo niwe mahoro yacu, kuko yahinduye mwebwe ababiri ku bumwe, akuyeho ubwanzi, aribwo rusika rwari hagati yacu rutugabanya, amaze gukuzaho amategeko y'iby'imihango umubiri we, kugira ngo bababiri abarememo umuntu umwe mushya muri we, ngo azane amahoro atyo, kandi ngo bombi abagira umubiri umwe, abungishe n'Imana umusaraba uwicishije bwa bwanzi. Nuko ntimukira abashitsi n'abasuhuke, ahubwo muri ubwoko bumwe n'abera, ndetse murabo mu nzu y'Imana. Murumva rero yuko kuba turi muri Kristo, Imana ntigikeneye kutugira ibindi bishya uretse ibyo yavuze, kuko nabyo natwe biratureba, kuko turi muri Kristo Yesu. Ibi rero bivuze muri Yeremiya
ubu birimo kubwirwa abana bafite papa wabo bari mu nzu babyawe n'amaraso y'umwana w'Imana, kuko twavuye mu bise na hano hose ngo twigishwe hafi n'amaraso. Rero data aratubwira ngo haleluya, amen, amen. data aratubwira ngo rero bana banje, muri ya Babuloni, muri yasi, ariko nk'uko mwasabiwe ngo nzayibarindiremo, dore imigambi yanjye rero nzi ibyo nibwira nzabagirira muri iyo si yuzuyemo ibishitsi by'isi. Muri iyo si, muri iyo Babuloni, munyemerere nkoreshe terme Babuloni aho gukoresha isi, munyemerere aba ariyo terme nkoresha. Data arimo kutubwira ngo muri iyo Babuloni yuzuyemo ibyorezo hamwe na hamwe. Umwami yababwiye yicaye ku musozi wa Elayono, iyo Babuloni yuzuyemo ibyorezo, yuzuyemo inzara hamwe na hamwe, intambara hamwe na hamwe n'impuha zayo. Muri iyo Babuloni yuzuyemo ibishitsi hamwe na hamwe. Ibyabaye Haiti murabizi, abatuye muri Amerika begeranye na Haiti barabizi, bazi imitingito muri Haiti, bazi za tsunami zabe niba ari Sri Lanka, muzi inzara irimo kuvuza ubuhuha muri Ethiopia n'intambara zihari, muzi ibyorezo birimo kuza bya COVID n'ibindi. Ariko dufite ijambo ry'ihumure rivuga ngo bana banjye, muri ibyo bihe, muri iyo Babuloni mutuyemo, nzi ibyo nibwira nzabagirira. Yego bene data, ndashaka, sinzi, yewe iri jambo data, umwuka wera, Bibiliya avuga ngo niyo yohereje umwuka w'umwana wayo udutakisha aba data, icyama, iyi abandi bita rurema, iyi abandi bita Imana, kubera kuyitinya no kuyubaha bakayita amazina akomeye: rurema, rugira, mushobora byose. Icyami yo mwebwe mukayita izina rimwe gusa, data. Umwuka agabatakisha, mwebwe mukayita data, ikaba papa. Yankunda gutanga ingero, muzi muri iyi si abadategekwa n'abaperezida, bategekwa n'abami. Ariko uzi ko umwana w'umwami adashobora kujya ibwami mu ngoro y'umwami amugeza imbere ngo amwite ngo mwami. Ijambo rimusohoka mu kanwa ni papa. Abandi bagaragu bakamwita mwami, nyaguhora ku ngoma, ariko uwo yabyaye akamwita data. Yaba ari perezida, abandi bakamwita excellency, ariko we yamugera imbere akamwita papa. Icyamu uwo mwuka ukabagotomera, ukabamira, Imana ikaba so. Amina. Nibwo wakumvira ijambo ngo nzi ibyo nibwira kukugirira mwana wanje nabyaye. Amen. Nakubyaye ngufiteho gahunda. Abiburayi jya numva bavuga ngo iyo benda bashaka kubyara, ngo babikora babyumvikanyeho.
no mu Afurika bamwe barakubwira ngo ni accident yabayeho kabisa twari twarahagaritse, ariko abiriya baba babyumvikanyeho, iyo bamaze kubyumvikanaho ngo bahita bafungura na konti yo kuzigamira uwo mwana, kuko bafite icyo bibwira uwo mwana azaba hari imbere, baramupangira bakamutekerereza bakamurebera ejo hazaza. Bene da, iyo turimo kuvuga ngo twabyawe n'Imana ntabwo tuba turimo kwitera ijeki, ntabwo tuba turimo kwiha morale, niko turi. Data rero nawe aradutekerereza. Amen, amen. Muri ibi bihe aho isi icanganyikiwe, barimo kuvuga ngo ejo hameze gute, Data we aratubwira ngo nzi ibyo nibwira abana banje. Haleluya. Nzi ibyo nibwira. Nk'uko ababyeyi b'umubiri bafite ibyo bibwira by'ejo hazaza h'abana babo, nanjye nka Data se w'imyuka, ndi umwuka, nanjye nzi ibyo nibwira nzagirira abana banjye mu bijyanye n'umwuka. Amen. Ejo habo hazaza ho mu mwuka ndahafite, ndahazi, ndahabona, ni heza. Munyantege nkeya muri Kristo, ndakubwira ngo ejo hawe heza mu mwuka, naho imbaraga, naho kumenya umwami ku kigero kisumbuye, kuko ubushake bwa Data ni uwo kutumenyesha umwana we ari we gukiranuka kwacu, ari we bugingo bwacu. Ubushake bwiwe ni uko gukiranuka ari we Kristo muri twebwe yakura, gukiranuka kwa kukaguka kukaba kwinshi. Ngibyo ibyo yibwira kutugirira ni byiza, ni kuturemamo. Aho kera ngo ntabwo twari dufite ibyiringiro, ibyo byiza Data yibwiye kutugirira ni ukuduha ibyiringiro ngo bikomere. Mu Baheburayo, reka dusome Abaheburayo igice cya 6. Nimuhumure bana b'Imana, harimo kubareberera, nimuhagarike umutima. Data nimumenye ko muri mwisi hari umuntu urimo kubareberera, mutabona ababona, azi ibyo yibwira. Abayobora iyi si bafite aho barimo kuyerekeza. Abaturage b'isi babafashe nk'ababo, barabatekerereza, barashaka ko babaho nk'uko bo bashaka. Ariko ndababwira ngo bene Imana nabo Data afite uko bashaka ko babaho, nawe abafite kuri gahunda. Yewe iby'isi byabigishije, niba abategeka iyi si y'umwijima barimo kubapangira uburyo babaho, ku buryo bamwe bafite ihahamuka, barimo kuvuga ngo abantu bashaka kutempoza, barimo kutempoza kubaho nk'uko babishaka. Ndashaka kubabwira ngo na Data rero abiwe, abo yarose, abo yabyaye, umutima we uri kuri bo, nawe arimo arabapangira. Niba adasinzira, niba adahunikira Data, nuko arimo kubatekerereza ejo hanyu hazaza abana biwe. Nimukomere, nawe afite umushinga, afite gahunda ya long term y'igihe kirekire. Intego yiwe mu kuduha ibyiringiro. Iyo Bibiliya ivuga ngo nuko rero nimwatura ibyiringiro byanyu mutanyeganyega, Abaheburayo 10:23. Nuko Data ashaka kubiduha kugira ngo dukomere. Nibyo yibwira kutugirira. Si bibi ni byiza, ni ukuduha amahoro, shalom. Amen. Ni ukuduha ibyiringiro. Hano
mu Baheburayo igice cya 6 ku murongo wa 19 aravuga ngo ibyo byiringiro tubifite nk'igitsi ku mutima gikomeye kandi gishikamye kinjira hirya y'umwenda ukingiriza hera cyane aho Yesu yatwinjiriye atubanjirije amaze guhinduka umutambyi mukuru iteka byose mu buryo bwa Melkisedeki. Ngibyo byiringiro by'ejo hacu hazaza, kwazi ibyo yibwira kutugirira si bibi ni byiza, no kuturemamo kubona. Imana ishimwe cyane. Amen. Bene data rero nimukomere abanyantege nkeya, nimutumbire ibyo byiza. Imana amategeko ntacyo yabashije kumarira Abisirayeli. Mu mategeko ya Mose nta byiza bibamo. Amategeko ntashobora kwibwira ibyiza. Amategeko yibwira ibihano, yibwira gutindisha, guciraho iteka. Ariko umutima w'Imana, Imana ni nkaho yababwiye dore amategeko habagejeje ni Babuloni, ariko jyewe Imana nzi ibyo nibwira kubagirira. Ni amahoro si ribi, kugira ngo mbarememo umutima w'ibyo muzabona. Umutima wa kamere ntushobora kubona Imana, n'ubuhumyi. Ariko muri Kristo Yesu twahawe umutima musha. Warahanuwe muri Ezekieli igice cya 36 hariya ku murongo wa 29 ukamanuka, ivuga ngo nzabakuramo umutima w'ibuye mbashire mu mutima w'inyama, nzabaha umutima musha n'umwuka musha, kugira ngo mubashe kugendera mu mategeko yanjye. Nzatuma mugendera mu mategeko yanjye. Ni muri uwo mutima rero dushobora kubona amahoro, dushobora kubona ibizaza. Ibyo bizaza si bindi, reka mbibabwire bene data, reka mbibabwire ibyo Uwiteka yibwira kutugirira. Tito igice cya 2 umurongo wa 13 abariho nsohoreza kugira ngo noneho dusangire ijambo twese. Tito 2:13 haravuga hati, cyangwa reka mbere ku murongo wa 11, kuko ubuntu bw'Imana buzanira abantu bose agakiza bwabonetse, butwigisha kureka kutubaha Imana n'irari ry'iby'isi, bukatwigisha kujya twirinda dukiranuka twubaha Imana mu gihe cya none, dutegereje ibyiringiro by'umugisha. Kera ntabwo twari dufite ibyiringiro, niko twasomye, ariko uyu munsi turabifite. Ni ibihe? Gutegereza ibyiringiro by'umugisha, ari byo kuzaboneka ku bwiza bwa Yesu Kristo, ari we Mana yacu ikomeye n'umukiza. Ngibyo ibyo Uwiteka yibwira kutugirira ku bijyanye n'ahazaza na future yacu, ni kuzabona ibyo byiringiro by'umugisha. Si irindi, ni Yesu Kristo, kumubona. Yoba ati, nzi ko umurengezi wanjye ariho, nimara kwambura uyu mubiri ngo amaso yanjye azamureba duhanganye turebana. Uwo yavugaga nguyu. Ngibyo byiringiro by'umugisha, ko ari kuzabona umwami Yesu. Bene data rero, data nawe atwitayeho, azi ibyo yibwira. Munyantege nkeya, data azi ibyo yibwira kukugirira. Aharaho ucika intege, hari uko wifuza kubaho mu mwuka ukaba utarimo kugushyikira, uririza cyane ugasenga ngo Imana igire ukuntu ihindura ibintu.
byananirana umwanzi akakujya ku matwi, ariko ndashaka kukubwira inkuru nziza. Papa wawe ahubwo nicyo gitekerezo kikubwira yuko kumera neza mu mwuka nibyo biri gutuma kwemera, nacyo ni igitekerezo cy'umwanzi. ndashaka kubwira ngo so akwemera ukuri, akwakira ukuri, agukunda ukuri. Ntabwo ategereje ngo uzamere nka marayika kugira ngo agukunde. Oya, ukuri uko n'izo ntege nkeya zawe aragukunda, azi ibyo yibwira kukugirira, ni ukugushushanya n'umwana we. Niyo gahunda ye. Muhe umwanya, muhe igihe, mwemerere, mureke abikorere igihe ashatse, abigendeshe buhoro. Nk'uko abana bacu batadushiraho pressure yo kugira ngo papa wangaburiye vuba ngakura nanjye nkaba umuntu. Ni ubuzima. Data rero azi ibyo yibwira kukugirira. Munyembaraga we, ufite aho umwami yakugejeje, gaburira bene so, fasha bene so bakomeze. Yesu yabwiye Petero ngo nagusengeye kugira ngo numara gukomera nawe uzakomeze bene so. Data azi ibyo yibwira kutugirira, ni ukuturemamo amahoro, si bibi. Mugira amahoro bene data. Yesu niwe mahoro yacu, nk'uko twabisomye. Niwe shalom yacu, niwe bwishingizi bwacu, niwe murinzi wacu imbere y'Imana, niwe byiringiro byacu imbere y'Imana. Ni ibyiringiro by'agakiza kacu, ni nawe byiringiro by'ibyo tuzabona hari imbere. Amen. Ni alfa na omega, ni itangiriro ry'ibyiringiro, ni itangiriro ry'ibyiringiro by'agakiza. Ubwo twakijije twagize ibyiringiro, ariko ni nawe omega y'ibyo byiringiro. Ari ku itangiriro nk'ibyiringiro, ari no ku iherezo ry'ibyiringiro. Kuko Pawulo aravuga ngo nta muntu iyo amaze kubona ibyo yiringiraga, ibyo ntibiba byikita ibyiringiro, ko amaze kubibona. Kuko na Kristo niwe herezo ry'ibyiringiro byacu. Sasa ubu yibwira, ubu ufite ibyo yibwira kutugirira, niwe urimo kudushorera atujyana kuri iryo herezo. Nimukomere rero bene data, amaso yanyu nimuyatumbire. Umukiranutsi abeshwaho no kwizera. Paulo ati ntitugenda dukurikije ibyo tubona. Reka tuhasome, ni nayo muhamagaro mbahamagariye. Abakorinto ba kabiri igice cya mbere, nako igice cya gatanu. Abakorinto ba kabiri igice cya gatanu, umurongo wa 7 haravuga ngo kuko tuba tugenda tuyoborwa no kwizera, tutayoborwa n'ibyo tureba. Bene data, nguyu umuhamagaro w'umwana w'Imana, ni ukugenda tuyoborwa no kwizera. Uwo ufite ibyo yibwira kutugirira. Kwizera kuzanwa no kumva tukaguheshwa n'ijambo rya Kristo. Ritubwiye iki rero iryo jambo? Yatubwiye ngo data afite ibyo yibwira kutugirira. Yoborwa n'ibyo, wiyoborwa n'ibyo ureba. Wireba intege nkeya zawe, wireba aho utsindirwa, wireba ibikunanira. Data arakubwiye ngo nzi ibyo yibwira kukugirira. Yoborwa no kwizera. Umukiranutsi azabeshwaho no kwizera. Hari abantu benshi barimo kubona ibi bihe bigasa naho bene data bafite ihungabana, barahamutse ngo Yesu araje. Akigayo ko kwitegura ari ukwiroha
masengesho menshi, ariko wa mutima wa kamere ntubure kugaragara nk'uwa kamere. Umwana w'Imana agacanganyiki bavuga ngo uyu mutima hazagera ubwo ntazongera kumva, wapi uzawumva tu, ariko data arakubwira ngo zibyo nibwira kukugirira. Rero wiyoborwa n'ibyo ureba, yoborwa no kunyizera. Je watangije umurimo mwiza ko ari najye uzawusohoza. Jewe banze byo kwizera kwawe akaba ari najye uzagusohoza. Aho ni mu Bafilipi 1:6 n'Abaheburayo 12:2. Bene data rero, imbaraga zacu zo gukomeza mu rugendo ziri mu kwizera ko data afite ibyo yibwira, nuko turi mu mutima w'ibyo tuzabona imbere. Data abaha umugisha. Amen, amen, amen. Amen. Mwami wacu Yesu Kristo ngo umugisha umukozi w'Imana akwishimire kandi ngire gusaba mama Teta kandi asenga gusabira umugisha kandi. Karibu mama. Mana nziza, Mana ikomeye, Mana nyiribihe, Imana y'amahoro kandi Imana itagira uri kugenza, Imana y'agakiza, Imana yera, izina rya Yesu rihabwa icyubahiro. Turanezerewe rero, turagushima kugira neza kwawe, turagushima imbabazi zawe. Rero turabahesha umugisha, duhesha umugisha umukozi w'Imana waje atuzanira ijambo, waduhekeye ijambo, izina rya Yesu rihabwa icyubahiro. Mana rero tumusabiye umugisha, Mana mu rugo